Uri Umva madamu. Oui. Tuza, tuza, ahubwo ubwo dufatanye kumushaka. Ibintu byaba ni ukuri nabisiba. Wirira, wirira, tugende. Saba n'amafaranga yanjye. Akira ibyawe, twara ibyawe, jyana. Ujyana amafaranga yawe. Ayo Desire afite. Nta soni, ayo Desire. Kana kitatu kitatu. Si ikindi. Bose barumonye narinduza. Waruzanye? Ushyizeho rizana agasigo tujye twitora. Ndabona imyitozo imereye nabi. Zana agasigo umfashe. Ndabona uri mu myitozo rwose. Umeze ute rwose? Ese yagenze neza se? Yagenze neza. Bose, imyitozo ndabona ari neza pe. Ariko nari ngufite amakuru. Tuganire, ndabona imyitozo yakubereye nyayo. Hari ahantu uciye rero. Abagabo batatu harimo na wa mwarimu. Wa mwarimu wese. Wa mwarimu urera abana ntabwo umwibuka wigisha ku cya kigo. Ndamwibutse. Noneho bari kukuvugaho amakuru atari meza. Ego umuntu w'umusitari agomba kumuvuga. Izo makuru bavugaga bari barimo bavuga yuko ucuruza abana ndetse unabashimura, ngo hariho n'ababuze irengero. Amakuru ageze hanze. Baciye hariya haruguru rwose bari kubyivugira. Batangiye kugenda babivuga mu muhanda, ubwo rero urumva ko bigeze ahantu bikaze. Naho bigeze? Ariko bose, aka kazi urabona kazatugeza kuki? Oya, aka kazi kampa amafaranga, kaduha amafaranga, ntabwo muhemba neza se? Nanjye nk'ipampe yawe nyine urabikora tu. Sawa rero, gukora akazi kukubuza. Naho icyo kibazo cyo ndacyitonda gikemura igihe cyose. Ntabwo byabura kuvugwa, ariko tugomba kugakora neza. Nibwo utumye imari ukayizana neza wuzuye umutekano wayo, sibyo? Nta kibazo, nka kuriya mbikoze urabona ko mba nyihagejeje inzira mba nciyemo rwose. Naho icyo kibazo ndacyitaho rwose, icyo kibazo ntabwo polisi se yambasha. Abachifu, hari abachifu ba polisi dukorana, sibyo? Abasirikare numva hari n'abafitemo imigabane muri kampani yanjye. Bavuze ikibazo rwose cyarakemuka mu kibazo. Ariko bose, akazi ukuntu numvisha batangiye kujya bakuvuga bishobora kuturaburiza, kuko ukuntu bavugaga bavuga ko hari abana baburiye irengero kandi bafite amakuru y'uko ari hano baburiye. Ubwo rero niba hari ikintu twakora simbizi. Ahubwo amakuru yageze hanze gutera. Sinzi nanjye ukuntu rwose ayo makuru ahantu yaturuka. Ko nzi neza ko niwe uzi ibanga ryanjye, niwe cyane wabivuze. Aya ntabwo namuhize. Umuntu memba w'umupampe wanjye ntabwo amakuru yaba yageze hanze gute. Ahubwo buriya hari umwana narushye mu mazi ejo bundi ntamwishe. Cyangwa barakirohoye cya kindi. Nabyo babivuze. Wa mwana bamurohoye ngo yatanze amakuru. Mbanza nkakica buriya wasanga ntabyo cyavuze. Niwe wavuye muri niwe watanze amakuru. Ubwo rero tugiye ahagaragara ahari byanga bikunda, tugiye ahagaragara ari ikibazo. Kandi urabona aka kazi niko kangaburiraga. Niho hantu mfite ahantu nkura mbese buri kintu cyose. Oya humura sha, ntabwo ndakwizera. Izina Tiger aho narikuye ni ahantu kure ni mu ishyamba, sibyo? Ndakwizera nka babizi ndakoze igisirikare nkumba hehe hose. Tiger ni izina naharaniye kandi nakoreye mu ishyamba. Iki kibazo sibyo? Nari. Sawa nari. Bikiramari. Reba ibi ngibi nibyo bidutunze. Ntabyo ntugire ikibazo rwose ndabyitaho. Nari. Nawe anatese akusikumva nimfetangiye kugwa. Suko ntabwo nabiye. Desire. Nagukunze. Ariko Imana kwisiranse. Nta kibazo ke nta gusomeza ndabona umeze neza byarushijeho ndetse nakubwira harya ngo umeze neza ariko mana Desire Desire disi Desire se katari ko nitwa kumukura he Desire se Desire cyane umutipe uvuye hano twabonye twakoranaga hano Yagenze ute sinakunda se musigaye murimo neza size mwese mukora akazi kamwe ahubwo turatumiye ubukwe bwacu dufite ubukwe vuba cyane si mufite ubukwe dufite ubukwe njye na Desire babanza mwe n'iki hano ko bigutunguye sha biramura byumvisha hari ikindi cyari kikuzanye se kitari icy'abakiriya nakira oh ya sha ntabwo ndi kwinyagiza imfura ari wowe nje kureba erega buriya nimba aragushikisha amafaranga nanjye nari naragukunze oya disi hangara urumvaga nje kubwira igihe warakerewe disi waje nyuma mufite umukunzi Desire twenda kubana ahubwo turagutumiye mu bukwe ntabwo nyine turatanga pansiyo ariko mwese hafi gusa ikintu cyari kinzanye njyewe numvaga ko byari bikimeze kwa kundi ariko n'ibyo gusa igihe tuzatemberanira numvaga ko bikiri kwa kundi oya ibyo ntabwo byakunda kandi narabiguhakaniye kera rwose urabizi ubwo nigendere kwera igendere rwose ntacyo nagufasha gusa nari no kuba akana kubona ari ikintu numva nshaka oya nta kibazo nakwakira nk'abandi bakiriya bose turakira undishije umutwe bishoboka Desire ubundi ari Desire n'amafaranga muri iki cy'ingenzi kuri bene amafaranga se yamutira Desire twabanye igihe kinini Desire twakoranye hano Desire ari umwana mwiza yakiraga inama yagiraga ibikisha Desire nta cyane Desire none se aya mafaranga nari napanze ko tuza nkayaguha n'undi tukazanayatembera mane nawe yabitse ukampangira igihe nta kibazo Desire wamuretse just niyo ubwo mufite ubukwe ariko twanza tugatemberana nta kibazo nta kintu kibaho humura ariko abagabo b'iki gihe namwe rwose niko wa mugabo igihe nahereye nkumva ko bidashoboka ntabwo ubyumva dukunda amafaranga azana byose azana urukundo azana buri kimwe arate amafaranga ntiyampa Desire ariko Desire yampa amafaranga nasize 20,000 yahembwa 25 nta kibazo ubuse amafaranga yavuye mu kwe gute Desire se yaragiye yubaka umugabo mwiza w'icyerekezo ukunda Imana ukunda ababyeyi banjye arankunda rega nta kintu bivuze ngo uyu mwanya amafaranga naguha ntabwo wayafata ntabwo nayakira amafaranga ntabwo wayafata nanjye rero kubera ko amafaranga ikintu ambeshejeho ni ukwitembereza nkiryohereza waba uri umukobwa nagukunze bakujyana gutembereza ku modoka nziza ukajya kuri Muhaza aho ushaka nta kibazo mumfashije se mwifashije mwakwikomereza kuko njye nta gitundiriho amafaranga mfite ni nk'ibyatsi kamubwire mufite ubukwe vuba yego turabufite mufite ubukwe vuba sinjya nsuzugura ubundi ni ninja nkamwe sibyo wowe ubaye ninja kuri njyewe ntabwo uri umuntu nzakumva iyi ninja kuri wowe njyewe ninja kuri wowe of course nibyo yo kumbwira ubukwe ahubwo ikintu nagufasha niba mufite ubukwe vuba ikintu nakwereye 20 oya nta kibazo wakubwira amafaranga yafate nushaka amafaranga nese amafaranga ujyana amafaranga kujya ni ibyatsi amafaranga twara amafaranga nta kibazo kanjye kwirebera abana Sasa amafaranga yanditse Desire akira ibyawe twara ibyawe jyana. Ujyana amafaranga yawe ayo Desire afite ni menshi cyane. Nta soni mwanyumvira. Madamu, umugabo wawe. Muri bande muri ncana gusuzana ku giti umugabo ari. Umugabo wawe ari. Urabona muhetse. Wisakuza. Wisakuza. Murabafite byinshi muraza mwese mvuko. Cyara tukubwira icyo tugenza. Muri bande muragenda iki? Wisakuza. Turashaka umugabo wawe. Ari umugabo wawe. Tubwire. Ibitesa mwicaye mubwire icyo mushakira. Ndatanga amakuru nazi usumugiye kumwica. Madamu, ugira ubwoba turi mu kazi. Nose ntabwo nzi ikibagenza. Turi mu kazi. Ntabwo nzi ikibagenza. Wenda mvuge aho umugabo wanjye yagiye ntazi n'ikibagenza. Mugiye kumwica se byagenze. Umugabo wawe turi mu iperereza. Tuzi ko umugabo wawe akora ibibi. Mushinzwe iki? Munyereke ikarita. Nta nifomo mwakozi bari. Ikarita iri y'akazi. Ikarita niyo ushaka se unaba ureba aho basi ko turi. Mwabukoze nzi ko basi muzi n'ahari iki binesha umutwe si ibintu. Aratwereka umugabo wawe. Madamu wirira. Nikuza kunesha umutwe w'umugabo wanjye se. Wamubuze nawe. Umugabo wanjye si umwana ngenda menya aho ari nanjye ubwanjye sinzi ahari umutwe waratakaye sinzi. Tugende twereka aho twebwe tubijyemo ku mpamvu z'akazi. Twereka ahantu ari. Madamu, ndakeka yuko umugabo wawe ari mu gacu k'amabandi agenda ashimuta abana b'abakobwa. Ibyo ni kuvuga ni ukuri. Nibyo. Ntekereza ibintu ariko kugarara ukuri. Nibyo rwose. Madamu, tuza ahubwo vuba dufatanye kumushaka. Ibintu byaba ari ukuri nabyo. Wirira tugende. Tuza. Wirira se urashaka umuntu urira. Madamu, tuza. Haguruka. Tuza, genda gato. Haguruka tuza. Umaze kumenya neza nimba ari umugabo wanjye mushaka kuba mwibeshye. Ntabwo ari we. Mufatanyije icyaha. Nuko impamvu hari undi muntu uvuye hano ambwira nk'ibyo none namwe muje mukubitiraho. Tuza kumushaka nimba mudafatanyije icyaha. Tuza. Haguruka. Ariko it's okay. Boss, uzi abantu muhuye nabo ahari banza ari ba RIB bari kumwe n'umugore wawe. Ni ba RIB ahari mbonye n'abagabo babiri n'umugore wawe bari kumwe bari hirya hari. Bari hirya hari. Umva ntuvuga aho ndi. Naribi boss. Ntuvuga aho ndi. Naribi. Aho urinze iki? Ntacyo. Ntacyo. Urinze iki? Mwebwe muri bande? Mwebwe muri bande mumbaza icyo ndinza? Mugabo wawe? Ntago mugabo wawe muzi. Ntago mugabo wawe muzi. Ari hehe ahubwo? Ntago mugabo wawe muzi. Tiger. Nawe ubundi ibi n'ibikibazo bihanga. Tiger. Ninde? Tiger. Tiger arimo hari. Tiger. Si iki ngiki? Bayo. Bayo. Ariko abakoresha. Meze bite? Abako rwose. Cyo shinzwe urakizi? Tubwire. Ni wewe. Tubwire. Abana bari. Abana bari. Abana bari. Abana. Abana barimo hari, barimo hari. Barimo hari. Hariya. Hari. Abana se. Tubwire. Dore abana barimo hari. Abantu wajyanye. Ushaka. Abana barimo hari. Hariya barimo hari. Hariya. Ni wowe. Ni wowe muri ibyo bintu. We. Sirikosirika. Reka ndacyagukunda. Ni ukuri ndacyagukunda.